ejo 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 wayitangiriye mpandu ijoro ya weekend yawe uyu munsi bwo uraza kuri muri kikampu Kigali uraza gutaramira abakunzi bawe so ijoro y'umweekend yawe guherejo byari bimeze bite yari umunsi usanzwe narwo nari nabimenye ko weekend yageze narabyutse nyine gahunda zidakomeza ubuzima bwanjye ubuzima bukomeza kwa kundi ubuzima bwanjye ngendi ni weekend ubuzima bwawe ubundi buhora muri weekend buri nka babandi bishimira konje nta kazi bagira ugasanga yaserebuye gusa naje gusanga ari bavuba serebura iyo nta kazi ugira hakaboneka konje abagafite murabonana bagufasha gukwinjoye bafasha mu kwinjoyinga konje yabo urumva ariko izi ni icyo kiza cyo kuba wikorera wishyiraho konje wishyiraho konje cyangwa nuyishyiraho ni igihe ukora wowe nk'ubuzima bwawe ubuhara muri weekend sibyo ni ubuzima bwire beta ni ubuzima buhora busubiramo ariko uyu munsi kuvuga nyine ngo like buhora muri weekend muri make ntago ntago ndi nko muri system cyangwa ntago nkora 9 to 5 stuff like that nibyo washaka kuvuga nyine hari uburyo ubuzima bwawe buba bumeze urigenga to so uyu munsi uraza kubutaramira abakunzi bawe ndashaka kumenya ishusho ya Kenny Kishata kuri stage araza kuba ari Kenny wenyine cyangwa araza kuba ari Kenny na team yewe stage nyine muraza kuyibona nyine n'ubusazi ariko of course ngomba guperformingana na 17 na Lover Boy song yacu iheruka kudroping yitwa Airplane Mode okay hano ntabwo ndi kumwe na Kenny gusa ndi kumwe na Lover Boy ndetse na 17 umeze fresh umeze neza bya atari ntari imana fresh nta mahoro kabisa ariko na n'ubu ngubu nta muntu urakumenya azamenya ejo bundi nabonye umujama urimo kudutera sitori navuga ati se nta sitori ni iza 17 nawe yari yaje akubisaho akamasike kawe hari ubundi musanisire hari undi musanisire wagize gutya yikoza ku yutube dukubite akantu kaga freestyle kameze neza bya atari nkavuga nize umuhungu ni urimo kuduta mose sitori z'abantu akumbuye niko ya 17 uyu munsi uraza kuba uri kumwe na Kenny Kishata kuri stage ya stage yanyu uraza uyiteguye gute ni gute bimeze muri wowe sha mentally kabisa ndi ready kabisa mu mutwe nditeguye fo ahubwo abantu bitabire bahagira ari benshi bareba uburyo ubatamo fresh ya Lover Boy ngo bimeze bite mu papa ni wa mutuzo wa Lover Boy kabisa ewano uyu munsi rero urukundo rwinshi uraza kubona kuri Lover Boy ni gute witeguye stage yawe na Kenny Kishata ndakeka ashobora kuba ari stage ya mbere mu ndirimbo yanyu ndaba ari ibisazi fo abantu bari be bariyo tego witness dashi ndaba ubwo ntabwo biteguye ndaba ubwo ntabwo biteguye ko biza kugenda se ntabwo babyiteguye ndaba ubwo ko biza kugenda ko biza kugenda ntabwo mubyiteguye namwe biraba surprise ku mpande zombi ya Lover Boy tukirimo kuganira ni stage ya mbere ugiye gukorana na Kenny fo ni stage ya mbere mugiye gukorana mwanakoranye n'indirimbo iri hanze so hari ukuntu uba wumva nyine ibintu bisanzwe cyangwa ukumva hari uburyo nawe witezemo ikintu iyo shusho y'icyo kintu witeze ni iyihe mba nitezemo ibintu byinshi cyane ara crazy shit biba bigiye kuza indirimbo nyine twese dufitiye umumaro tu indirimbo ifite yageze umwe niho yageze undi you never know ukuntu ibintu bigenda you never know ndi excited kubera performance yanjye ya mbere no mu favorite artist wanjye so she gonna be mad crazy ntabwo biri buze kukurenga sukarira se kuko ni emosiyo zikwica yego mana bibaho mana ariyo ugera imbere y'abantu bro ariyo ugera imbere y'abantu ok surire kubera umufuvure rasitiri wawe artist wawe muza kuba muri kuri stage ahubwo urukundo ibyo byambayeho mana kuvuga biranga
I feel you. Yari kuri endes. Oya, je man nigeze kujya kuri stage. Man bamana Mike kuvuga biranga nari maze gucuranga bro. Ari ukuntu ucuranga bwa mbere ugacurangira popire nini bya Atari. Ewan ukabona abantu babyinjoyinze babyinye man ukabona kirakurenze tu ewan mwe musa ati didi man bimeze bitera bati musa I want to feel that man ukareba abana performance nari muri Grammys wenda musa ari je kurira tuzabirekera abantu bazabahari man none hari ukubona bayimusi bakabya urumva ukagira ngo ni nkawe umushyitsi mukuru ewan ukigera kuri stage izina ryawe ukabwira abantu ngo murivuge ukagira ngo yabayoboye cyangwa yabatamitse ewan bakazaba didi mani ati navuga didi mvuga mani ngeraho numva kirandeze navuga nisha cyakoza iyi si ishobora kuba iryoshye bahaho rero bari gihariye kuri stage uriya popire atari niyawe wenyine tu muri benshi ariko hari uburyo bakwakiriye avuga ati naho ndutabinyereka ko ankunda cyangwa azi ibyo nkora uyu munsi byibura amarangamutima yiwe aramuganje ewan warangiza ukavuga ati ravuboye byakubaho nawe mane nawe byakubaho hari ukuntu umufana akwereka yuko akwishimiye bya Atari nawe kikakurenga izere ko ari byo nyine twene nabyo turi kuexpectinga muri iriya show rero surprise me abantu baza kuba bahari Kenny Loverboy 17 nibazamuka stage please mubereke ko ari abahungu banyu mubereke ko ari abahungu banyu bakora ibintu byanyu barabyuka mu gitondo bagatigita Kenny agacuruza imipira 5-12 akajya gukora video bro akajya gushutinga kugira ngo uzabone umuziki w'enjoyinga mu buzima bwawe bwose uyu muziki ntusaza umuziki uhora ari indirimbo nako igihangano icyo ari cyo cyose ntabwo kijya gisaza ushobora kukienjoyinga ubuzima bwawe bwose ushobora no gusigira amateka hari ukuntu ugira gutya ugasanga bose aguhamagaye urimo kumva akaririmbo ka Kenny agahita akubwira ati agashara kawe kazamutse ugahita wongeza volume yandi irindwi ukavuga ati iyo ndirimbo ntabwo wayibagirwa igihe bose yaguhamagaraga hari harimo indirimbo yandi ya Kenny wajibura uyiki ubundi wari uvuga ati akubanuza ukuntu yamamagaye se nari ndimo kumva indirimbo ya Kenny gutya nicyo icyo cyitwa igihangano nigutyo kiba kimeze reka tubanze twumve freestyle gatoya abantu basore njyewe nicyo kintu cya mbere mbakunde n'aba big MC ewan ubundi ikintu cyitwa umuziki ikintu cyitwa rap ni ikintu kibabamo Kenny ndashaka ubanze umuntu makazi ni umwana adakorera do uruzahuza agakurura so nakwifuza tumura smoke nazicuza umupfumura fo nyetse wa bros guhora na code nabyiturura itinjiza north shanifura mu flow kuri stove am guest the few ndi kwerekeza north gakivumbi ndumetse urutambira umukiri ibihumbi rutwika imigambi yana draws ishaka inabi gakivumbi ndi tumura nkitabi banjeja kushu bakanyita kaki ni muri stu ndi kweza mashami the anger club na in a bami at them the truth bahora mu mazia plan my goals I had dreams with my bros in a cut ibintu birenze umuziki nabwo ushona what the fuck bamwita Kenny Kesha ariko utari wagenda man nabonye hari akantu gashyashya ufite kuri wowe tatuwaje nshyashya urimo kubonamo kabiri kabiri hariho amababa harimo diamond harya mu kinyarwanda ni zahabu diyama ya zahabu ni gold ahubwo diamond muri mu kinyarwanda bahita gute mana si feza se buriya ra feza ya feza ni bronze
ahubwo nyine diyama diamond ushyirwana ni diyama umuringa ni diyama tu ndakeka aricyo kintu nta kinyarwanda cyayo dufite wasanga gihari ariko kitari popular sinabonye se ubwo isigaye translating ibintu mu kinyarwanda dushyireho turebe ufite telefone hafi nayo ubwayirashakwite yandika ngo diyama nayo iracyari ku kinyarwanda ushaka kwitandika nayo diyama tu byanze bikunze ndabonaho kabiri ebyiri amababa hagati harimo eshatu hagati harimo diamond ya tatuwaje isobanuye iki Diamond isobanuye tu ubundi ni igihe navutse ibyo ne 22 z'ukwa kabiri oya ikibyiri z'ukwa kabiri ebyiri z'ukwa kabiri noneho ni igihe nasohoye indirimbo yanjye ya mbere yari ku munsi w'amavuko wanjye ndakeka ari nka 2016 ya mbere yagiye muri studio iki n'iki hanyuma ni nacyo gihe narilize nze intare tariki ebyiri z'ukwa kabiri 2022 ebyiri z'ukwa kabiri 2022 niyo mpamvu ari kabiri eshatu iyo ubwo ya kabiri inyuma ni 20 ubundi ni nka kabiri inshuro eshatu kabiri yo muri 2022 ndetse akaba n'itariki y'amavuko itariki y'amavuko kabiri kwa kabiri uvutse mu kwa kabiri mana ibaze bivuka nko ku itariki 29 oya ngiyo tariki ngo izarimwe nimbiza rimwe mu myaka inde nimbiza rimwe mu myaka inde ibaze rero nawe aricyo gihe uvukiye ari umujamjondo wambwiye ati mana igihe nk'iyo muri celebrate birthday bambona ntazi nk'ukuntu mumeze bro bambona muri abandi bantu bibera mu yindi si yabo kubera ko mbona birenze bya atari urumva so itariki ebyiri z'ukwa kabiri ndetse ukanarabona rizinze albumu yawe ya mbere muri 2022 intare yari mixtape actually itariki yavukiye nubwo washyize hanze indirimbo ya mbere yego nari nujuje imyaka niba ari nk'inga 17 ni ukuvuga ngo diyama yari yuzuye ahubwo icyo gihe muri 2022 yuje diyama noneho diyama yanjye yacyaguruka uracyarimo kuyigurutsa diyama nyine isobanuye health ubuzima buzira umuze n'ubutunzi no amababa asobanuye freedom kumva financially free nyine to like ushobora ngo ushobora kuba nka papiye kandi ufite n'amafaranga waho wigurukira freedom nyine tu waho wigurukira diyama ni njyewe n'ubundi waho mu buzima bwiza unafite amafaranga uri free ntabwo ari tatuwaje ya mbere ushyize ku mubiri wawe wapi ni ku kaboko ndabona iyo ngiri hejuru y'indi tatuwaje iri hejuru y'indi iyo tatuwaje yindi yo iri ku kaboko isobanuye imana ni ibiganza by'uwiteka gusengera famiye uvuga ati famiye yanjye ni ibiganza biriho twagiye Rava Boy ndashaka twongere tumenye Rava Boy mu buryo bwa MC expensive trip let me show you receipts a life new movie for Negan his kids made it 11 September I bombed the city I'm late and Osama Ben late so she not probably any never trying to show these niggas his levels ready the game they show fail I been the head missing a core fail and I'm a 24 pf shoot shots rdf I send these g's in a unicef ss ni bmf cash money safe got portable bars in the pdf bamwita 17 Rava Boy reka twagiye nawe yeah
Yeah. Ibenshi cyakera nanyi nyina bere kamaze kurapika kwigira indyarya. Ehe no kwikaraga mu dukundi asore gani tuzahuza ukundi. Hora wisebya ushaka kunsebya kugira ngo bemere ko tuziranye. Izo boro zituba nkuzira. Betrayed me umindu inzira. Ndi hano guhindura amateka ibyo ndi gukora bizavuga iteka. Sifatwa niyo mitwe buteka. Nubukandi ndacyagufeka. Izi niga turi gufa crumbs imenye ko braids nzaide solo. Dasa kunego bakarasa imbogo gye ndumugabo simpima imigongo. Yeah man, uri umugabo so utegereza kurasa umuntu mu mugongo ni imitwe mpaka muhanga ni murebana ubundi umugore makazi ku buryo atazahagara akavuga ngo warantunguye sure yeah okay nimba ariko witeguye aho ni sawa cyane batazagenda bavuga turi amujama hari ukuntu ajya ajya studio yamara kujya akabwira producer ati tugakaraka imboga sibe eh amashyari twarayumviza hano mu kibuga bahe abantu bose bafite umutima nk'uwa Rava Boy byaba bisaba byatari biteguye guhangana ariko nanone mu buryo buzima mu buryo bweruye ya stage uyu munsi yenda shaka twigarukire kuri show ni 17 niwe ukubise Rava Boy Rava Boy na ndukore Rava Boy ntiwe wihisha ndwe wihisha tujye amagambo make sebenti nuzaje rwana yihisha se oya nyine nibambona nihisha nanjye ubwo it's up to them ku menyu wari eh ubwo n'umuntu ukunze kwihisha no 17 ya awe nihisha byo nyine kuba nihisha ni target uyu munsi ni stage za kuba iriho abamwe mu bahanzi bakoze umuziki wa kera bamwe mu bahanzi mwakuze mwumva ngo mugende mu bigarukaho hirya no hino uvuga ati ngiyewe nakuze numva Bulldog Sirungu turacyari ku gakino nakuze numva Riderman Stiru baracyari mu gakino ndetse benshi cyane banagarutse kuri album bakoze bakanokorana bise icyumba cy'amategeko ariko banashatse bamwe hari bamwe marape numvise batabyakiriye neza ati se bari abakoze icyumba cy'amategeko no bagiye gushyiraho amategeko ya hip hop nuko sari abasaza nuko ari abakera abo ngabo baba babitekereje cyane baba babyegereje umutima ya okay uyu munsi ni umunsi uvuze iki kuri wowe Kenny uyu munsi actually ni history tubirebye neza nuko nyine tutari kubireba neza ariko tubirebye neza ni amateka nyine ari gukorwa tu kuko ni one of the biggest hip hop concerts igiye kuba mu myaka ingahe imyaka myinshi cyane mu twaya tureba ama concert hip hop tugasanga Riderman ari performing wenyine muri Petit Stade cyagiye kera bya Atari yeah urumva byarabaye ukundi kuntu ariko nyine nko gufungura n'imiryango natwe twese kugira ngo noneho tubyigireho noneho next time wenda babone concert yanjye babone concert ya 17 uzabone nyine bigende tugende tu you know duhana imbaraga in a way yeah muri make kuri wowe uyu munsi ni umunsi wo kwiga ni kwiga kuko ngiye nago ibi nago mba ndi kubifata nko kuvuga ani show isanzwe ndagenda performing first of all ni Bulldog na Riderman urumva first of all ni hip hop show hashize imyaka myinshi n'aba bantu baclaiminga kuba ari aba hip hop fan baclaiminga kuba ari aba supporter niho umuntu agiye kubabonera noneho by'ukuri ukavuga okay let's see the love reka turebe urukundo reka turebe ya hip hop ya hip hop ye niki mutajya mubona every time cyangwa ku mashow mwamwagiye ariko nyine iki nicyo gihe nyine tu nicyo gihe kugira ngo byose ni amasomo tu nicyo gihe kugira ngo umufana wa hip hop yerekane no gukonnectinga n'aba big bros niki niyo experience reka tugaruke kuri kano kantu keneka tugaruke kuri kano kantu bavuga ko ubu ngubu hano mu Rwanda muri hip hop yeah hantu honyine hari umuziki wa prodingwa ukumvwa n'agatwiko karimo nkuko bigaragara ku Afrobeat guhangana mu kugura ama views so uyu munsi ese views za hip hop ziri real turaza kuzibona muri camp Kigali
Nanjye nicyo ndi kwibaza. Cyangwa nabo batwishe bo basigaye batugura. Abajijije bagakwitaho ibihumbi ijana. Wapi Imana, abantu bakunda hip hop barayikunda cyane ku buryo banazi downloading. Ushobora kubona wenda umu hip hop artist ifitiye wenda nk'aga 20k views. Kugira ngo ni 20k gusa kandi afite nka downloading ibihumbi magana. Ibihumbi magana abiri. Bana downloadinze kabisa. Yeah. Kandi urumva kuba turi aba hip hop artist first of all basic ya mbere kwiyandikira basic ntago wajya kugura views like for what reason you know akoze kumbwiye akantu mana ziko ari ahantu nkoze undi se gute wagura indirimbo ntuyigure na views right Mana, je préfère m'isoler. Yo, Baita, ayo, print mode. N'indumba for the sun, n'indumba ya kenike, j'adari kumonge na 17, ndetse na Rubber Boy. Aho bakubwira ko batangiye gukorana ibikorwa byinshi cyane rero iyi ni indirimbo ya mbere igiye hanze ariko nanone hari ibindi bikorwa byinshi cyane bigiye kuba biza mu maso yanyu ndetse no mu matwi yanyu kugira ngo mukomeze kuryoherwa n'umuziki intare kabiri album on the way intare kabiri album izajya hanze ryari izajya hanze vuba vuba cyane vuba cyane izagaragaraho 17 Rover Boy actually airplane mode ni single ya mbere ya album yeah okay single ya kabiri ya album igiye gusohoka ejo bundi mu ntangiriro za September album ya kabiri nare uzayikorana na 17 Rover Boy yeah iyi ni album ya kenikesha ni intare kabiri ariko bariho nyene nabo tu iriya ndirimbo airplane mode niyo singo nyine iri first singo nasohoye of the album okay ubu ni ukuvuga ngo uyu mwaka twitege ko album ushobora kujya hanze cyangwa dutegereze ku itariki ya kabiri oya iri hanze ahubwo itegereje gusohoka itegereje kugaragara gusa iyo ntabwo izategereza birthday oya iyo ntabwo izategereza birthday ntabwo kuri birthday ishobora kuba surprising nkabatamo nk'akantu wenda ushobora kudutamo akandi kantu kakaza kadutamo nguye nako okay ni iki kintu uyu munsi ushaka gusaba abaduteze amatwi kene abaduteze amatwi mwese ndagira mbasabe muze kwitabira kwanza show ya Bulldog na Riderman muze mwerekana urukundo ku bantu baba hip hop fans n'abantu bakunda music in general muze musupporting abajene mutwereke urukundo mu streaming airplane mode mu streaming ingoma zose ziri gusohoka mu sharing mu dukorere mukorere ama repost mu kora ama videos mu yatwoherereze mukomeze mu supporting mu guri imipira ya short society migisha ikomeze ibane namwe okay Aza kene ingingo z'umupira wa Shoza Santa kakanya. Yego. Wangiraho gute ryari? Wakugiraho nk'ejo. Ejo. Yego. Numva nshaka kujyana muri Shoza Riderman. Ushaka kujyana muri Shoza Riderman. Wewe bakora exclusive. Yego urimo urabyizeye. Ariko support yanyu irakenewe ku muhanzi umva ko namugiye ateye akora umuziki yayitera muri business ukaba wagura t-shirt ya Shoza Society Shoza Society ongera ubasobanurire impamvu iriya marke yawe ya Shoza Society ariyo wahisemo ni Shoza Society nyine ni society yaba k-shirt yaba k-shirt sosiyete y'abafana y'abantu y'abakunzi friends and family friends and family actually okay rero yo abantu bagiyumvamo abantu turi hamwe dufite same vision bagira gutya rero bakaba bakontaktinga baciye hehe kuri Instagram bandike kuri Instagram Shoza Society Shoza Society kuri Instagram okay baciye kuri Kenny kuri Kenny
Oya kuba bajye kuri show society nibyo byari byiza kurushaho. Okay. No kuri nanjye banyandikira ntari abari serious. Kuri Instagram yanjye nta kibazo. Okay. Abamututeze amatwi rero mwese aho muherereye hirya no hino mu gihugu, abari mu mujyi wa Kigali mwumva ko muri buze kuza kuba muri Camp Kigali, reka nizere ko muza kuba ewana mwakirana urugwiro Kenny. Kugira ngo rero muze kuryoherwa n'uburyo babateguriye show y'uyu munsi, reka mbe naha kanya Kenny ndetse n'abagenzi biwe bagire gutya bagenda babanze babategurire stage, banze bakora kari haso kameze neza. Ese namwe muraza gukora live? Oya, live ni aba Big Bros ariko bitewe n'ingoma nshaka guperforminga ntaribi. Ushobora gukora akantu kagasema, ushobora kubwira abari abajamati we oya atake tugende ariko njyewe abari live ya abari playback ya abari iki bigomba kuba birenze kabisa. Zira beat ntabwo tuzikorera ubusa, tuzikora kugira ngo muri show nk'iriya n'ubundi zize kuduha zize kuba aka vibe kameze neza byatari. Okay, kandi reka mushimire 17 yeah. Nawe reka mushimire mana, reka mushimire kwitaba ikiganiro Magic Dove Time Rover Boy. Wakoze cyane. Thank you. Musa, nawe wakoze cyane kwitabira. Reka mba kanya mugende mukorere ikari haso. Ubundi natwe tuze kuba turyoherwa byatari. Fostera turi kwishimira. Ndaza kuba babaye, bise ndaza kuba mari neza cyane. Yo, dirimana urakoze kudutumira man. God bless you. God bless you too, brother.